mbona gutya ntabwo mbona amaso umubiri ndareba ariko ntabwo ariko navutse nabaye ko ndi mukuru kuko ntabwo nigeze ndwara amaso ngo amasongo yanje ahubwo nge nararyamye bucya nahumye mbese nakangutse njyewe nazikutseyo turi ahantu mu bapfumu ariyo njya numva bavuga ngo ni amadayimoni gari gamfashe bajya kumva mbaza mbese uyu muntu uri kumureba avuga ati wapi ndago ndi kumureba wumva ijwi ari araza mu nzu Imana ikiducyambabaje nababajwe no guhuma kwanje kuko nahumye mfite yabakunzi ari umusore na twari dukundanye turi gupangana kuba twakubaka urugo twakorana ubukwe cyo kinduro cyarambabaje kubera ko nyine ibintu byambayeho bindunguye mba ndahumye nyine nicyo kindu cyambabaje mu buzima bwo byanamugize ingaruka kubera ko yarambwiye ngo yajyaga gutereta abakobwa bakamubwira ngo uvugisha abakobwa bagahuma ngo natwe uruje kutuvugisha kugira ngo tuzahume mbese byambimugiraho ingaruka hashije imyaka ine nawe aza kumbwira Tresavoro naragutegereje none wanze guhumuka ngiye kwishakira ahandi ndamubwira ati gendere nose ko nanze guhumuka nyine nje kubera ko nahumye ngeze mw'icyo kigero bujya kera kigero bari kigero cyiza cy'umukobwa ayiyitaho mbese bari ari kigero cyiza umvugiye gushaka ubwiye kubaka urugo bibaze mbese ni iki watanze kuba ufite ingingo zose kuba utarabaye nge nguko nabaye kuko nanjye natange mvuga ngo nta cyaha nari nakoze ibyambayeho byaje ngingurikize wowe nundeba nawe wumve utinye Imana ukorera Imana kuko Imana ndarwitwazo imbere y'Imana niba Imana itari kungirira imbuwe ngo ivuga ati yarahumye kambwira ngo ninzamuke wowe uzavuga iki imbere y'Imana ngo icyatumye ndakorera Imana ni ikiye kandi Imana yaraguhaye ingingo zose Imana yaguhaye urubyaro Imana yaguhaye ibintu byose yaguhaye urugo rwiza abaruse mese ndabaremerewe Reka tubasuhuze kandi tubifurize ikaze mwebwe mwese mukurikiranye Negev TV ndetse kandi mukaba mudukurikiye ku Iramiro TV dusuhuje mwebwe mwese kandi tubashimira abamaze gukora subscribe ndetse abasharinga abandi biganiro tubagezaho kugira ngo twamamaze ubwami bw'Imana Imana ibaho umugisha rero abadukurikiye muri mu gihugu cyacu cy'u Rwanda turabashuhuje abadukurikiye muri mu Burundi gihugu cy'abaturanyi abari muri Congo abari muri Tanzania mwese umugisha w'Imana nube kuri mwe mu izina rya Yesu ni mwene so ndayisaba Pascal muri kumwe kuri kamera ndetse na mikoro za Negev TV ndetse na Iramiro TV nkuko mubibona uyu munsi wa none twagize umugisha ukomeye nyuma y'urugendo rutari rworoshye urugendo rukomeye cyane urugendo rw'ivugabutumwa Imana iduhamagaye uyu muhamagaro nkuko mubizi tujya tugenda hirya no hino tukabagezaho abatumirwa bagiye batandukanye Imana yahaye ibyayo kugira ngo bigeze ku batuye isi. Rero imbere ya kamera zacu murahabona mukozi w'Imana uriho ubwiza bw'Imana munyemerere tumusuhuze. Muraho neza? Yego. Yesu nashimwe. Nahimbazwe. Tubahaye ikaze kuri mikoro ndetse na kamera za Negev TV ndetse n'Iramiro TV. Urakoze Imana ibaho umugisha nanjye nitwa Nyirahawe Imana Savoronia uko mumbona gutya ntabwo mbona amaso umubiri ndareba ariko ntabwo ariko navutse nabaye ko ndi mukuru mfite imyaka 18 mbese nge navutse ndi umwana w'imvura mu rugo iwacu ndakura niga primaire ndayirangiza ngeze mu wa gatandatu uwacu bamvana mu ishuri kuko ninjye mwana wari uri mu rugo mukuru kugira ngo mbafashe ku mirimo nahise mva mu ishuri rero mbana n'ababyeyi ngeze mu myaka 18 inza kurwara uburwayi pe nanjye bwarantunguye
kuko ndabwo nigeze ndwara maso ngo amaso ngo yanje ahubwo nge nararyamye bucya nahumye yego murakoze cyane imana iguhe umugisha wari urimo utwibwira reka tubwire abakunzi bacu bari hirya no hino badukunda bakunda kubana natwe mu biganiro bigiye bitandukanye ko uyu munsi wa none tubafitiye agaseke uyu munsi turagira ngo utubwire aha ngaha duherereye na hagana hehe hano duherereye ni mu karere ka Rutsiro mu murenge wa Kivumu ngabanu mukobwa nzengera mu RDPR ibugarishye yego imana iguhe umugisha imana yari yarakubwiye ko uzabwiriza amahanga uyu munsi wa none isi yose iragukurikiye bakunzi bacu bakurikira ibitangazamakuru byacu bakunda kubana natwe abari muri Amerika mugabane wa Aziya ndetse n'imigabane igiye itandukanye Afrika ndetse n'abanyarwanda bakuzi ndetse n'abatakuzi uyu munsi wa none Imana yigeze ikubwira ko uzayikorera muri ubu buryo yego Imana yigeze imbwira ko nzajya kuri kamera ngayivugira kuko yarambwiraga ngo ninzamuke n'imisozi njye kuyivugira ariko Imana iri kubimbwira ari umuntu w'Imana Imana yabimbwiye turi kumwe agira icyifuzo cyo kumvuganira ngo mbonike kuyikamera mbone uko mvugana n'abantu nyine mbabwira iby'Imana yakoze mbereka imbaraga zayo aha urakoze cyane Imana iguhe umugisha nyemerera muri uyu mwanya tubanze dusenge Imana tuyishimira ko ari Imana isezeranya kandi igasohoza watwemerera tugatangira n'ikiganiro udusengera Imana wisengera usengera twebwe ndetse n'abadukurikiye kugira ngo iki kiganiro kizanyure imitima ya benshi yego Mana data twese uri mu ijuru Mana ndagushimye ndaguhimbaje ndagushimye cyane uri umukozi w'umuhanga uri Imana ishoboye byose uri Imana ivuga ugasezeranya Mana ndagushimye Kristo kuko wemeye ko mboneka kuyi kamera zina ryawe nirihimbazwe Mana rero tugeze muri uyu mwanya w'ijambo ryawe ngwino ubane nanjye ngiriri neza Uwiteka Imana abagaraga abashaka kumvira ijambo ryawe Mana data wa twese ubahamatwe gukurikirira ijambo Nanjye ugiye kurivuga ntabari nje cyubahiro cyo kigaragare muri nje jewe mure hagaragare wowe urakoze kukubanye natwe kandi urakoze kutugiriye neza mu izina rya Yesu urakoze amen aha Imana iguhe umugisha abadukurikiye nkuko mubizi ibitangazamakuru byacu twababwiye ko bitanyuraho amafilime cyangwa se guhanyureho imbuga z'imikino ahubwo ibi ni ibitangazamakuru Imana ihagurukije mu gihe gisa nk'iki ngiki ngo tubashe gukora umurimo wayo Imana ishimwe mukozi w'Imana ndagira ngo mubaze ese watubwiye ngo barurirwa mu itorero rya DPR waba hari umurimo ugiramo cyangwa se no kubarizwamo gusa Murakoze njyewe nubwo ndareba ariko ndaririmba muri korali ijuru rishya korali inguru yo kwitorero kandi ndi n'umunyamasengesho ni mbese mvuga n'ijambo ry'Imana iby'Imana imbashishije ndabikora aha urakoze cyane watubwiye ngo na wavutse uri muzima ariko uza kugira ikibazo cyo guhuma amaso ukuze byaba bitajya bigutera ipfunwe iyo utekereje ko wavutse ureba akaza guhuma nyuma nta pfunwe bijya bigutera nyine mbere ndaramenye Imana nahoranaga agahinda n'umubabaro iwacu bajya no mu misa kuko mbere twarabagaturika bajya mu misa nanjye ngasigara mu rugo ngasigara ndikurira ngibuka urungano rwanjye rwo nanganaga nabo mbese ngumva agahinda karanyishe ngumva mfite agahinda ariko maze kumenya Yesu ngeze mu nzu y'Imana Yesu kuko akiza umubabaro n'agahinda yangijije umubabaro hari agahinda wuzuza umunezero mbese numvaga buno Imana yarambaye
amahoro yo mu mutima imana yarangiriye neza uko namenye yuko n'umuntu utabona azajya mu ijuru yayiringiye aha imana nihabwe icyubahiro dushimiye imana ko umuntu ashobora kutagira amaso y'umubiri areba ariko akabasha kugira amaso y'umutima kandi ntabwo wigeze uhura hariho igihe umwana avukira mu muryango agasanga abandi bana bafite ingingo nzima we yaba afite ikibazo wenda ababyeyi be bakaba batamukunda cyangwa se bagatonesha abandi icyo kibazo we ntabwo wahuye nacyo oya nge kuko navutse ndu mwana w'imvura mu rugo ababyeyi banje barangundaga pe banagomeje kungunda kuko ibyambayeho byabaye ndi mukuru mbese nabo babyara bababaje bitewe n'ibintu bimba yubwo nabo bagize agahinda n'umwana mu rugo yashaka kumbwira nabi papa kumva yamumerera nabi ndakibazo nge nigeze mbura nacyo cyo kuba natotezwa mu muryango cyangwa ngumvatwe nabi bose mbese babonye ko ari kibazo kije twebwe twese kituziye ndakibazo nagize kubabyeyi aha ababyeyi rwose tubasabiye umugisha imana y'amahoro ibahe umugisha wavuze ngo wabayeho ubuzima bwo kudakizwa ubaho wihebye wumva ufite umubabaro ni ryari wakiriye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe niba ubyibuka nabatijwe tugiye kwinjira mu mwaka wa 2000 muri 1999 tugiye kwinjira mu mwaka wa 2000 aho niho nagiye kubatizwa mbese nge hari mu kwa kane abakozi b'Imana baza mu rugo kunzura bari bazi ikibazo cyambayeho mbese na abantu b'abasore two bari banzi bo baza gukizwa twabanaga mu bagaturika bo baza gukizwa baza mu itorero none bagiye inama ati Savoro kujya twarabanaga reka tujye kumusura baza kunzura ari kuri pasika baranganiriza numva gusenga n'ibintu byiza mbese bararirimba barabwiriza numva nange wajyeho basengera nange mbese numva nanahumuka mbyiyumvamo ko nahumuka ubwo rero kera bagiraga umuhamagaro aha imana nishimwe shatse kuvuga ngo wakijijwe uri mukuru nakijijwe ndi mukuru nahumye mfite imyaka 18 nakijijwe nari maze imyaka 3 mu rugo imba mu rugo ndasohoka mu nzu nabaga mu nzu ndasohoka ngumva nta muntu wambona mbese ngumva ko ibyambayeho hari ninge wabyiteye nk'umuntu yaza mu rugo ngo kudusura ngahita nirukangira mu nzu ngumva nda muntu wandeba ariko ngemara kugera mu mana nahise numva ndinyutse numva ubwoba burashije noneho ngajya ndagenda ngajya ku rusengero mbese numva none ndatinyutse ubwo babunjijemo kuko nari maze kumenya Yesu kwagira neza aha Imana ihabwe icyubahiro urumva wakijijwe ukuze uzi ubwenge ugeze mu nzu y'Imana ni iki cyagushimishije kuruta ibindi ngeze mu nzu y'Imana ikintu cyanejeje kurusha ibindi nagezemo ngewe buriya ntabwo nigeze nicara mu ntebe z'abakirisitu kuko nafatwaga n'abaririmbyi bananjyanaga muri korari kuwa gatatu tugiye gusenga mu masengesho twarangiza nimugoroba tukarepeta ku cyumweru bakanjyana bakanyisaza muri korari ku ruhande mbese ikintu cyanejeje nageze muri ADPR nsanga n'ibintu by'amakurasi nge mbuma ntabyo nari nze kuko nabaga mu bagaturika numva barasenga nanjye numva ndanezerewe numva mfite umunezero ndavuga atahandu rwose hari imana nanjye imana yahangaye izanambumura kuko yanarambwiraga gwizambumura ngumva ibyo byiringiro ndabifite ngumva ndanezerewe ngumva ngunza ibintu byo kuririmba ngumva ibyo bintu biranejeje yego aha Imana ihabwe icyubahiro ni iki cyakubabaje maze kutubwira icyagushimishije kuruta ibindi ko wanezezwaga no gukora umurimo w'Imana nta kintu waba warahuye nacyo cyaba cyarababaje umutima wawe ukaba watekereza ko waba waribeshye cyangwa se ukicuza impamvu wakijijwe ukabana n'abo bantu
icyambabaje cyambabaje ndaraza mu nzu y'Imana aho ngeze mu nzu y'Imana nta kintu cyambabaje ndaraza mu nzu y'Imana ikintu cyambabaje nababajwe no guhuma kwanje kuko nahumye mfite imyaka 18 urukumva nari mfite yabakunzi ari umusore na twari dukundanye turi gupangana kuba twakuba ku rugo twakorana ubukwe cyo kinduro cyarambabaje cyarambabaje kubera ko nyine ibintu byambayo bindunguye mba ndahumye nyine nicyo kindi cyambabaje mu buzima bwanje kubera ko nahumye ngeze mu icyo kigero bujya kera kigero bari kigero cyiza cy'umukobwa ayiyitaho bese bari ari kigero cyiza umvugiye gushaka ubwiye kuba ku rugo biba bigenze gucyo nibyo bintu byambabaje kandi na nubu Imana izamfashe ibimaremo udusigisigi tukikirimo aha wo musore yaba yarakwanze kubera bitewe n'ubwo burwayi cyangwa se yaba arinda impamvu nuko nyine nahuye n'iki kibazo pe yaransuraga akaza ubwo nawe byanamugize ingaruka kubera ko yarambwiye ngo yajyaga gutereta abakobwa bakamubwira ngo uvugisha abakobwa bagahuma ngo natwuruje kutuvugisha kugira ngo tuzahume mbese byamubimugira ingaruka hashije imyaka ine nawe aza kumbwira Tresavoro naragutegereje none wanze guhumuka ngiye kwishakira ahandi ndamubwira ati gendera nose ko nanze guhumuka nyine nuko rero nicyo cyadutandukanyije ntabwo ari urwango na nuba banangunda banabaza banda nangurikirana ubuzima bwanjye ese Savora abayo gute ngumva nk'umuntu arabimbwiye ntabwo ari urwango pe ni ikibazo cyabiteye aha Imana ifite ubundi buryo ndetse ibifite no muhamagaro yahamagaye umuntu kandi Imana akintu na kimwe igikorera guhomba ibintu byose ibifite impamvu kandi impamvu z'Imana nizo zikwiriye kubahirizwa kuruta impamvu zacu kuko n'Imana ireba ibyatubayeho ikareba n'ibizatubaho rero dushimiye Imana ko yaguhaye agakiza ahari umubabaro ikahashyira umunezero ku bwa Kristo ndetse n'umwuka wera winjiye muri wowe. Watubwiye ngo ujya guhuma impamvu zabiteye n'izihe. Waba uzizi cyangwa se ni uburwayi bwaje gakeya cyangwa se wahumye icyarimwe ubona birabaye byagenze bite muri makeya kugira ngo abadukurikiye babashe gushira amatsiko. Njye kundi nahumye rwose sinavuga ngo nahumye ute kuko njyewe naryamye ndi muzima. Ndi kureba pe mucya mu gitondo nahumye none kubite ko kera twara bagaturika bajya mu mbese nakangutse njyewe nazikutseyo turi ahantu mu bapfumu ariyo bajyanye kumvuza njye numva bavuga ngo na amadayimoni gari gamfashe bajya kumvuza ahantu nonge nzikukayo ndari kureba kuko ndabyibuka barambaza mbese ngo uyu muntu uri kumureba avuga ati wapi ndago ndi kumureba wumva ijwi ariko simbone ishusho y'uwo muntu ubwo rero nahise mbumira ko gutyo ababyeyi baramvuza banjyana mu bapfumu bo abapfumu rundi bavugisha kuri bakaba ngo bazamvura bazangiza ibintu biranga tujya mu mavuriro asanzwe nabwo twagera ku ivuriro bapima amaso bakavuga ngo amaso ni mazima ngo ndakibazo bari kubona mu maso yego biratangaje ko umuntu aryama ari muzima nta kindi kibazo yigeze yumva mu maso bugacya yahumye ako kanya ubundi uko tubizi yaba umuntu agiye kugira ikibazo cy'amaso bigenda biza gake gake ariko urumva ko we byabaye mu buryo budasanzwe byanze bikunze Imana ifite impamvu rero turagira ngo tukwakire tuguhe mikoro tureke kuvugiramo abakunzi bacu ubahe ubuhamya mu buryo bwumvikana ariko mu narasoza nagira ngo mbaze watubwiye ati ababyeyi bawe bakujyanye mu bapfumu kimara guhuma waba waravukiye mu muryango ukijijwe cyangwa se bari badakijijwe nabo basengeraga muri Katolike
basengeraga muri gatolika nge narinde umwana urukumva icyo gihe narinde umwana nabonaga bajya gusenga mu bagatolika ariko nyine mu bagatolika ujya mu bapfumu ukajya gusenga ukajya guhazwa byose ubikora bari abakristo bo mu bagatolika ariko bigaragara buri abara b'umuhango kuko niba twe turi muri ADPR wenda yumva twagucyo barangye mu manyamasengesho bakansengera ariko bahise banjyana mu buvuriro mu kinyarwanda nyine nange nzikuka yo gutyo narahumye kwakijijwe nyuma ubwo ngiye mbonaga n'ikibazo cyambayeho ari umuhamagaro ari impamvu y'Imana bishatse kuvuga ngo ubu ngubu turi kuri ibi bitangazamakuru tubwiriza ubutumwa bwiza niki wabwira abantu bagira ikibazo icyari cyo cyose aho kwirukira ku mana bizeye bakajya mu bapfumu no mu barozi bakajya gushakira yo umuti ndetse n'ibisubizo bigiye bitandukanye kwa satani rero ndamuhoro ariyo kwa satani ndani cyiza kiriyo ariko ku mana imana itanga amahoro imana irahumuriza imana irakiza mbese rwose umuntu waba ufite ikibazo yakigira ku mana kuko nange tukiriyo ngo tutaraza mu mana nahoraga gahinda mvita umubabaro ngumva ndi gutekereza ngo mu isi yose ninje mukobwa urimo wahumye ngibaza si mana wamboye iki kugira ngo rwose ngenze gutya ariko nasanze yuko atari njyewe wahumye nabonye hari nabandi benshi bahumye uko Imana yabikoze gutya njya kwiga mu ishuri ry'imasaka ryo mu kigo cy'abatabona ngezo nzangariyo nabandi benshi batahumye nsanga atari njyewe wahumye njyenyine kuko nibazaga iki Imana yamboye ese nikiye cyaha naba narakoze cyatuma ingenza gutya rwose kambabaza bigeza ha sanga atari njyewe wahuye n'ikibazo ari nabandi bagenzi duhuje ikibazo yego aha ubwo nokuvuga ngo tugiriye inama abantu badukurikiye ahari wari ufite ibibazo bigiye bitandukanye wumvaga ku mana warabuze igisubizo ushaka kujya mu bapfumu ariko umukozi w'Imana agutangarije ko kwa Satani nta bisubizo bihaba nta munezero nta byishimo hungira ku Mana nutindana n'Imana uzabona ibyo wifuza byose kandi nubwo utabona ibyo wifuza byose iby'Imana ikugambiriyeho nibyo byiza kurutaho urakoze cyane rero Imana iguhe umugisha ni ukuvuga ngo twasomye n'ijambo ry'Imana ritubwira ko hari umuntu wavutse aremaye umunsi umwe Yesu baraza ngo amusengere barangije babanza kugira amatsiko baravuga ngo bese ni ababyeyi be bakoze ibyaha niwe wakoze ibyaha Yesu abasubiza igisubizo cyiza arababwira ngo ibyo ngibyo si ababyeyi be bakoze icyaha nawe ubwe nta cyaha yakoze ahubwo kwari ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we rero impamvu z'Imana ni nyinshi ariko byanze bikunze Imana izabibyaza umusaruro kubera ko Imana ireba ishimwe ryayo ireba ahazaturuka icyubahiro cyayo umunsi yaguhumuye abantu bazashima Imana birashoboka ko yari itegereje ko uyu munsi wa none isi yose ibanze ikamenya ko wahumye utareba kugira ngo Imana nikore igitangaza abantu bose batuye hirya no hino abari ku migabane yose bahindukirira Imana bamenye ko yabanaga n'abatubanjirije kera yakoresheje Kristo akiri mu isi agakora imirimo n'ibitangaza yakoresheje ba Petero na ba Paulo n'uyu munsi ari Imana igikora imirimo n'ibitangaza rero komeze gukomera ku Mana kandi uyigirire icyizere igihe cyayo kigeze igihe cy'Imana n'igihe cyacu biratandukanye ariko igihe cy'Imana nikigera Imana izaseruka kuko ni Imana idakangwa nuko ibintu byatinze yo igihe cyayo ni igihe na rero bakunzi ba Negev TV ndetse n'Iramiro TV tugiye guha umukozi w'Imana umwanya kugira ngo atuvire imuzi n'imuzingo
ubuhamya kugira ngo turusheho gufashwa no kumenya imbaraga z'Imana. Tuguhaye ikaze kugira ngo ubuhamya ubuhere mu mizi nurangiza utubwire imirimo y'Imana. Imana iguhe umugisha. Amen. Haleluya. Amen. Ndashima Imana, ni Imana yihagije muri byose, Imana yacu ni umukozi w'umuhanga, ndayishimye cyane kuko inyemereye kuboneka ahantu izina ry'Imana nirihabwa icyubahiro. Njyewe rero niko natangiye mbabwira, nababwiye ko ndi umwana w'umukobwa wahumye ngeze mu myaka 18. Nago ari gutya navutse ngabandi bose nararebaga gose na primaire ndayiga ndayirangiza, ariko ngeze muri iyo myaka nyine mba ndahumye. Maze guhuma nyine ababyeyi banjyanye kwa muganga bajya kumvuza mu bapfumu biranga, bajya kwa muganga bapima amaso bagasanga amaso ndaburwayi burimo. Ngize amahirwe abakozi b'Imana, Imana batuma mu rugo baraza baranzura baranganiriza, banyereka kuba mu nzu y'Imana ko ari ibintu byiza, ko mu nzu y'Imana haba amahoro, umuntu wihebye ko Imana ijya imuhumuriza, nanjye numva aho hantu najyayo ngareba ko Imana yamba amahoro, kuko amahoro nari nayabuze. Ubwo rero naragiye njya mu itorero rya ADEPR Bugarishya, ngezeyo baranyakira bamfata neza, mbona ibintu ni byiza, njya muri korari ngorera Imana, mba umunyamasengesho ndasenga, njya mu magurupe ngajya nsenga Imana, Imana iranshoboza ikanjya nyambika imbaraga. Ngizeyo ngize n'amahirwe abantu bakajya banyikundira, abakobwa bakamfata bakanjyana muri korari, bakanjyana mu murimo w'Imana kurepeta mu biterane. Mbese ntabwo naba narabuze umuntu wo tujyana rwose, Imana yari yarangiriye neza. Ubwo ndi gushima Imana ko Imana yabanye nanjye mu kigeragezo. Hari guhura n'ikibazo abantu bakakwirengagiza, abantu ukabona ndi bakwitayeho, ariko njye mu kibazo cyanjye ntabwo abantu banyirengagije, haba ababyeyi ntabwo banyirengagije, haba abo nasanze mu nzu y'Imana nabo ntabwo bambaye akato, wenda ngo babone ngo ndabwo ndeba bumve ko ndari umuntu ngabo, rwose bamfashe ng'umuvandimwe, nsanga mu nzu y'Imana hari amahoro. Ngeze mu nzu y'Imana rero nagomeje kuba mu nzu y'Imana nyine nsenga, ngasenga Imana irambwira ngo ibi byambayeho, ngo njyewe ngo ndi icyigisho, ngo ndi ikibaho, ngo njye nzamuka imisozi njye kuyivugira, ngo umuntu wese nandeba akorera Imana. None ndi hano kuyi kamera, wowe uri kundeba, wowe undeze amatwi undebe, reba ntabwo ndeba, ariko w'Imana yakugiriye neza, yaguhaye ingingo zose, amaguru urayafite, amaso urayafite, ingingo zose urazifite, ahantu ushaka kujya rwose ujyayo. Ariko njyewe kuba byarambayeho nta cyaha nari nakoze, nanjye naremwe ngawe, nanjye naremwe mu ishusho ya Kristo, ariko Imana ibingibi ishima ko byambaho kugira ngo imbe icyigisho, nundeba nungurikira wibaze si njyewe kubera iki njyewe ndi muzima, ndabaye ngasavoro wabaye kuriya, njyewe hari icyo natanze, ndacyo watanze, nanjye no kuba narabaye gutya nta cyaha nakoze. Nk'uko ijambo ry'Imana ribiri bivuga, nk'uko uriya muntu yari yaravutse atareba, uriya mwana abigishwa bakabaza Yesu, ese uriya kuba yarabaye kuriya, ese ni ibyaha bye cyangwa ni iby'ababyeyi be? Yesu arababwira ati ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we. Nanjye ibyambayeho ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri njyewe, kuko ibi ngibi iyo bitambaho ndabwo mba nicaye kuyi kamera. Ariko ndi kuvuga Imana ifite imbaraga, Imana ikura kure aho umuntu atakibwira, Imana ishoboye byose. Nasomye ijambo ry'Imana muri Yobu 28:28 ngo Imana ibwira umuntu iti ngo dore kuba Uwiteka nibwo bwenge, ngo kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Burya iyo wuba Uwiteka Imana ikubona ng'umunyabwenge, kandi ngo Imana yaturanyije abaswa bo mu isi kugira ngo ikoze abanyabwenge
bwenge isoni njewe ngaragara ngumuntu ugayitse mu maso y'abantu ariko imbere y'Imana nduwigiciro buryo yo wubaha Imana ukorera Imana ugenda mu nzira nziza zo gukiranuka Imana ikubona nguwigiciro ariko ushobora kuba warize n'amashuri menshi ariko utubaha Imana Imana ikakubona ngumuswa imbere yayo kubera kutazi Imana ariko njewe wabutarize utazi Imana nakubaha Imana Imana ikambona ngumunyabwenge mureke dukorera Imana kuko Imana yakihemba neza ndiyambura Imana ifite ibihembo haleluya Imana igira neza nageze mu nzu y'Imana Imana imba mahoro Imana imba umunezero Imana ikajimbwira ngo ndi icyigisho ngo ndi kibaho ikajivuga ngo ababyeyi banje mbere ngigera mu nyine bari abagaturika batinze gukizwa Imana ikagera ambwira ngo atababyeyi nibaze bakizwe nibakizwa ngo nzahumuka nanjye ngajya nsenga mama nowa manje kuza papa manza yatinda ho gato papa yaba yageze mu rugo yasumye ngo kunzuga ngumva ndamurakarari ariko ndabimenye ko narakaye ariko nge ngumva ndababaye ngatekereza ko ari uwo uri gutuma ndahumuka avuga ariko papa yakijijwe ngare ngakarengare bako nahumuka ariko nabyo ndi gushima Imana buno barakijijwe bari mu nzu y'Imana nabadiyakoni Imana nibishaka kusaha yayo izakora ibitangaza uko ndawayibaza ngo irakora ibiki ikora ibyishaka isaha yayo yigeze Imana igikora amen ubwo rero Imana yarambwiye ngo ndi icyigisho ngo njye nzamuka imisozi ngo njye kuyivugira ngize amahirwe mbura n'umuntu w'Imana Imana ibiyungira ibisubiramo ahari angorera ubuvugizi bwa ngo mboneka kw'iyi kamera kuko yararebye bati umwana utareba arazamuka imisozi gute ariko ahagaze ahangaha cyakicara kw'iyi kamera yabwira abantu benshi atazamutse iyo misozi n'umwugo rwego rero nicaye ahangaha wowe nundeba ukanyitegereza wibaze mbese ni iki watanze kuba ufite ingingo zose kuba utarabaye nge nguko nabaye kuko nanjye natange mvuga ngo nta cyaha nari nakoze ibyambayeho byaje ngingurikize wowe nundeba nawe wumve utinye Imana ukorera Imana kuko Imana ndarwitwazo imbere y'Imana niba Imana itari kungirira imbuwe ngo ivuga ati yarahumye ikambwira ngo ninzamuke wowe uzavuga iki imbere y'Imana ngo icyatumye ndakorera Imana ni ikiye kandi Imana yaraguhaye ingingo zose Imana yaguhaye urubyaro Imana yaguhaye ibintu byose yaguhaye urugo rwiza yaguhaye imitungo yaguhaye amaso ujya ushaka hose pe mbese ndacyo washinja Imana iki Imana itagukoreye ubwo rero wari ukwiye gukorera Imana hari impamvu Imana yanzanye ahangaha nundeba nawe ukorera Imana uvuga ati si none ngiye nukubera iki rwamuga ndakorera Imana Imana yarambaye byose uriya akaba byaragenze kuriya akaba nayo no kuyivugira ikaba iri kumubwira ngo nazamuka ajye kuyikorera kandi iri kureba ndana masi ifite icyo icyo nawe kigutere gukorera Imana amen uko Imana yacigira neza ndawayikoreye uzikorera amaboko yo wakoreye Imana Imana irye guhemba munyiganganire ngo yagakorora ariko Imana kuba mu Mana ni ibintu byiza kuko nanjye nageze mu Mana nzangamwe umuryango nageze mu Mana nzanga hari ya mahoro Imana mbese nasanze Imana ari seriye nasomye ijambo riboneka muri Mariko mu bice bitanu murongo wa 25 iryo jambo ryaramvashije nagira umuntu uri nsomera Mariko ibice bitanu ku murongo wa 25 Mariko ibice bitanu murongo wa 25 dusome mu izina rya Yesu Kristo ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Mariko ibice bitanu duhere ku murongo wa 25 aravuze ngo nuko hariho umugore wari umugongo
wari ubimaranye imyaka 12 ababazwa n'abavuzi cyane benshi bageragezaga kumukiza bamumarisha ibyo byose abitangamo ingemu ariko ntibagira icyo bamumarira ahubwo arushaho kurwara yumvise ibya Yesu araza aca mu bantu amuturuka inyuma akora ku myenda ye kuko yari yibwiye ati ninkora imyenda ye gusa ndakira uwo mwanya isoko y'amaraso yakama amenya mu mubiri we yuko akize cya cyago mirongo itatu aravuze ngo Yesu nawe yiyumvamo ko ubushobozi bumugabanutsemo ahindukira abyigana n'abantu arababaza ati ninde unkoze ku myenda wanjye ninde ukoze ku myenda yanjye abigishwa be baramusubiza bati eseye abantu barabyigana nawe ukagirwa ngo ninde unkozeho abararanganyamo amaso agira ngo abone umukozeho uwo mwanya umugore aratinya ahinda umushyitsi kuko azi ikimubayeho araza amwikubita imbere amubwira iby'ukuri byose aramubwira ati mwana wanjye kwizera kwawe kuragukijije wigendere amahoro ukire rwose icyago cyawe amen. Iri jambo naryo ryaramfashije uyu mudamu njya mushushanya mu buhamya bwanje nawe yari afite icyago yari yarivuje ngo ibintu byaramushijeho ahantu hose yarahageze ariko arivuza biranga nawe ari icyago waba ufite ngicyo nanjye mfite ariko wizere Imana ko Imana igira neza uyu mubyeyi yari afite icyago yari afite uburwayi ngo isoko y'amaraso yahoraga ijojoba yari yaragiye mu baganga yarivuje byaranze ibintu byaramushijeho ariko yumva inguru nziza yumva ahantu ho Yesu ari iyo ufite ikibazo rero ku musozi abantu barabimenya uyu mubyeyi ku musozi yaratuye abantu bari bazi ikibazo afite bari baramuhaye akato aho yanyuraga bakamusunika se ari kujye ko ari kunuka bamubonye rero ari kuza aho Yesu ari birashoboka ko ari abantu bavuye se ngaburi yari kujya he ndaga ari kunuka buriya giye bakamusubiza inyuma ariko kubera ko yari afite impamvu yari afite yari kujya ntabwo yacitse indege yarabyiganye aragomeza aragenda nawe mu bibazo byawe ntagira umuntu uguca indege mu ntambara zawe ntagura uguca indege mu miryango mu itorero mu bo mubana muri sosiyete ntagira uguca indege ahubwo wowe ukomeza ubyigane ujye aho Yesu ari ujye kubwira Yesu ikibazo cyawe hari icyago ufite hari icyago cyo mu miryango abana bakunanira bakakubera ng'icyago inshuti zahagushiraho bikakubera ng'icyago umva nabo muri korari muririmbana bakubera ikibazo bikagaragara ng'icyago ntabwo icyago ari isoko y'amaraso gusa ahubwo icyago ni ikibazo gitandukanye burya no kuba uri mu nzu y'ikonde bakayikuramo nacyo ni icyago no kugira imbanuka imodoka yawe igahirima munsi y'umuhanda nicyo nacyo ni icyago ariko ndawundi wabwira ibyawe usibye Yesu uyu mubyeyi rero yarabyiganye yumvishije aho Yesu ari aragenda abyigana ndiyita ku bantu bari kumuca indege ngo yite ku bantu bari kumusubiza ibibazo uri kujya hehe yagomeje arabyigana ajya aho Yesu ari arabyigana we aragenda ageze kuri Yesu ngo afate ishunda y'imyenda ya Yesu amen iyo ngeze aho ngaho numva nezerewe Imana afashe ishunda y'imyenda ye ngo yumve icyago cyari kimuriho isoko y'amaraso irakamye Yesu aravuga ati ndi gushaka umuntu ngo zewe Yesu baramako Yesu turi mu rubyigo rw'abantu bangana gutya nawe ukavuga ngo ninde ugukozeho ariko Yesu yarazi igitangaza gikorekeye muri iryo teraniro yashaka kugaragaza imbaraga ze yashaka kugaragaza icyubahiro cye aravuga ati ariko ari umuntu ngo
wahoze wo uwo mundu ni we ndi gushaka umubyenye nawe yarahaze ibintu bimubaye wo nawe yaraje yikubita kubirenge bya Yesu haleluya aravuga tumva Yesu ni njewe Yesu aramubwira ati umva mubyeyi igendere kwizera kwawe kuragukijije amen kwizera kwawe kuragukijije yagize kwizera arabyigana jya wo Yesu ari nawe guhaba ufite ikibazo kikugoye byigana ujye wo Yesu ari byigana ujye gukora kwishunda byigana ujye mu nzu y'Imana ujye kubwira Yesu ikibazo ufite nducibwe indege n'abaguca indege ndusubizwe inyuma n'abari kugusubiza inyuma ndukika indege n'amagambo uri kumva mu rugendo kuko n'abatubanjirije bahuye na byinshi mu rugendo ariko barihanganye barakomeza n'uyu mubyeyi yacika indege kuko ari abamuciye indege hari abamushubije inyuma kuko abantu bari bameze gutyo bagoye ubwo bugoye ntabwo bari bemere kujya mu bandi ariko we yarabyirengagije aragenda ajya aho Yesu ari agenda ajya kubwira ikibazo cye nawe waba ufite ikibazo nguko nanjye ngifite ariko dusange Yesu Yesu ashoboye byose nanjye nizeye yuko hari icyago nge mfite nawe hari icyago kikuriwo ariko nitwegera Imana Imana yakirakiza nanjye mfite byiringiro uko Imana izangirira neza kuko hari ibyo yavuganye nanjye hari impamvu imbwiye ngo ize kuyikamera Imana yarambwiye muri 2017 ndi woko ngo nzajya kuri kamera mvugira Imana hari impamvu rero uyu munsi birashyitse izina ry'Imana nirihabwa icyubahiro hari genzagaruka wenda Imana yahinduye sede ya mbere ijya iba mbi hari genzagaruka ndi kuri sede ya kabiri ndi kuvuga ati Mana hari ibyo yakoze hari uko yabigenje ati bujya ni wa mukobwa wari warahumye none ngarutse ndi gushima Imana kuko ibyo ngibyo Imana irabishoboye kuba yarambamagaye yo ibifite mwinyungu twebwe ibitubaho biratubabaza dukumva turageragejwe ariko Imana yo ibi bifite mwinyungu kuko iyo ndamera gutya ntabwo imba ndi kuyikamera ntabwo imba ndi kuvugira Imana aniga imba narashatse ngashaka n'umugabo utanakijijwe utazi Imana ariko ibingi byarambabaje ariko Imana bifite mwinyungu kuko yo birayinejeje ibitubaho byose Imana ibi bifite mwinyungu uje wihangana iby'Imana ikukoreye uje uturize Imana kuko aba hari impamvu y'Imana uyu mubyeyi nawe akimera amara kurwara ubu burwayi ntabwo yarazi ko azahura na Yesu ntabwo yarazi ko azakira ariko ngo iminsi iba myinshi igahimwa n'umwe igihe cyarageza ahura na Yesu Yesu amugirira neza nanjye nize Imana kwizangirira neza ibyambayeho bindunguye ariko ku Mana ntabwo byayitunguye Imana none yarizi ko bizagenda gutya yarizi ko nzavuka ngakura ngabandi bana ngakura byagira mu myaka 18 ngahuma ngaza mu itorero ngayikorera ngaza kuyikamera ngayivugira ibyo ngibyo mu bwenge bw'Imana yari bizi ariko nge ntabyo narinze ariko Imana yo yari bizi ibyo ikora byose rebifite mwinyungu nawe uri kunga unyungurikira uri kundeba rwose mureke twubaha Imana mureke dukorera Imana Imana igihindura amateka hari umubabari kasi umunezero burya kunezerwa cyane ntabwo ari kubufite bya mirenge hari amahoro Imana itanga yo mu mutima ukumva Imana ikugiriye neza ariko uno muntu utazi Imana ahora mu maganya ahora mu gahinda ngako nari mfite kera ndaramenya Yesu umva ndi gutekereza agahinda karanyishe kandi pe nuko ari Imana igira neza abari hanze barababaye babayeho nabi kuba meze gutya nuko ari Imana niba ndi hanze ndazi Imana nibigabo biri hanze aba barandeye ninda ariko kubera Imana yanzizeho uburinzi bwayo irandinda ibyo nukuri nabyo bishimiye Imana kuko Imana yarinze ubugingo ikarinda n'umubiri kuko ari abantu baba bafite ubumuga butandukanye ukumva ngo babateye amada ubwo rero rwose Satani yirakora ariko nshimye Imana ko ndi mu nzu y'Imana kwinzizeho uburinzi bwayo Imana nihabwa icyubahiro Imana ndayishimye kuko yagomeje kundindira n'umuryango ikarinda n'abitorero
mbega buriya n'uyu mwarimu wanjye turi kumwe ahangaha buriya nawe rwose mu gukizwa kwanjye yabigizemo uruhare buriya yazaga no kumfata mu rugo akanzana ku rusengero ari umugabo akamfata ansira muri korari turabana mu magurupa akajya nziramo kugeza n'ubu akindindiye mbese ubugingo bwanjye nabwo nawe afashije n'Imana kuburinda muri make ajya abimfashamo nawe Imana imuhereza umugisha Mureke rero twizera Imana. Yego. Imana yacu ifite imbaraga kandi ndawayikoreye wizakoze isoni y'umuntu yiringiye Imana, Imana igimutabara. Nanjye mfite ibyiringiro ko Imana izangirira neza mu gihe gikwiriye. Kuko yo ikora ibyo ishaka na wayibaza ngo irakora ibiki, ishatse n'isaha n'uyu munota yabikora. Kuko nguko ibyambayo bindunguye naryamye ndi muzima. Bugacya nahumye ni nguko n'ubu ngo bibishatse naryama meze nguko meze bugacya Imana yahinduye ibintu kuko ibyo ngibye Imana yacu ibishoboye mureke twiringira Imana nguko uyu mubyeyi yayiringiye afite ikibazo ariko igihe cyagera Imana ikamutabara igihe cyagera Imana ikamurengera ubwo yabonaga bikomeye akabona ibintu byaramushijeho akabona rwose nta ndakerekezo ariko Imana ikamugirira neza natwe twizera iyi Imana ku Imana izatugirira neza Imana iguhe umugisha dushimiye Imana ishobora byose kandi ikomeye badukurikiye natwe ubwacu tumaze kumva ubuhamya bwiza kandi buryoshye twumvise ko Imana ishobora byose kandi nta kijya kinanira kandi mu buhamya bwawe wagiye ushimira abantu bagiye bakuba hafi harimo icyigisho gikomeye ku bantu babana n'abantu bagiye bafite ubumuga bugiye butandukanye ko ari ngombwa ko babitaho kugira ngo banezerwe iyo banezerewe n'Imana irabanezererwa kandi ikazashimira by'umwihariko ababigizemo uruhare mu byo wagiye utuganiriza nagiye numvamo ibintu byinshi by'inyigisho cyane mu ijambo umaze kutuganiriza nkuyemo icyifuzo cyo kongera gushimangira mbwira abantu ngo byigana ukore kuri Yesu kandi numvisemo ikindi kintu gikomeye ko burya Yesu mu bantu benshi barimo bari mu kavuyo barimo babyigana Yesu ajya abasha kumenya umuntu umukozeho tubwire abantu ko niba urimo gusenga karirimba akabwiriza ukora ibyaha urimo urabyigana ariko ntabwo urimo gukora kuri Yesu rero turi imbere yawe tuje imbere yawe kukubwira ngo icyo usabwa ni ukubyigana ufite intego yo gukora kuri Yesu apana akavuyo apana ikivunge ahubwo gira intego yo gukora kuri Yesu Kristo turimo kwegereza ku musozo w'iki kiganiro ariko tubwire abakunzi bacu bakunda kubana natwe uko bwije nuko bukeye muri hirya no hino mu bihugu bigiye bitandukanye yaba udukurikiye ninjoro cyangwa kumanywa tubabwire ngo n'ubwa mbere hagaragaye kuri kamera zacu ariko si ubwa nyuma kuko Imana iduhuje mu gihe gisa n'iki ngiki kugira ngo tufatanye uyu murimo rero tuzajya tubana kenshi ariko tutarasoza nagize amatsiko numvise urimo kuvuga ibyanditswe byera kandi ntekereje numvise uko watubwiye mbere watubwiye ko wakijijwe by'umwihariko waramaze kugira icyo kibazo ibi byanditswe byera ubikura hehe byanditswe byera nyine njya mu gusenga mu masengesho ngajya mu magurupe naho mbyigira mbese ni umwuka w'Imana ubinyigisha bikajya mu bwongo mu mutwe ngamenya aho ibitabo biherereye yego aha Imana nihabwa icyubahiro turimo turegereza ku musozo hari abantu badukurikiye bari mu bihugu bigiye bitandukanye bari kure batabasha kugira icyo bakubaza none ahangaha kandi ibyo nakubajije n'ibyo numvaga nk'umunyamakuru nabajije
ibyo numvaga ngomba kubaza, ariko hari umuntu ushobora kuba dukurikiye akaza yifuza kuvugana nawe by'umwihariko, cyangwa se wavuze kuri umunyamasengesho, akaba yazagira yafite icyifuzo yifuza ko musengana Imana. Waba ugira telefone? Telefone ndayifite. Turakwakiriye nanone kugira ngo utange iyo nimero ya telefone, kugira ngo uzagukenera azabashe kukubona, utubwire niba iri no kuri WhatsApp. Nimero yanjye ya telefone ni 079 83 840 40. Iri muri mobile money. Oya. Kabona kuri WhatsApp. Nagri kuri WhatsApp. Ni muri mobile money gusa. Aha. Bakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Abadukurikiye rero, umwuka w'Imana ndabizi ko aba kuri mwebwe, kandi ko mukunda gukorera Imana mu buryo bwose. Rero uramutse ugize icyo wifuza kuvugana nawe wamuhamagara, kandi wumvise ko ari n'umukobwa ugize iyerekwa waritambutsa rwose. Imana ishimwe. Reka tukwakire usenge Imana. Numara gusenga dusoreze aha ngaha ikiganiro, tubwire abari badukurikiye ngo niba ukunze iki kiganiro gishe yaringe mwene so yakunda kubwira abantu ngo abasangira itabi bararisangira, abasangira urwagwa bararusangira, mu kanya bakanarwana ariko basangiye. Rero nawe sangiza mwene so ubutumwa bwiza. Imana ibahe umugisha. Niba utarakora subscribe, yikore tugumane kuri channel yacu, kandi andika muri comment duhe igitekerezo, tubwire uko wumvise ubu buhamya, kandi ibitekerezo byanyu ni ingenzi. Imana ibahe umugisha. Dusengere dusoza. Mana Data wa twese uri mu ijuru, Mana ndagushimye ndaguhimbaje, gushimiye ineza yawe n'urukundo rwawe, gushimiye imbabazi zawe. Mana ndagushimye kuko wabanye natwe muri uyu mwanya w'ubuhamya n'ijambo ryawe. Ndagushimye cyane Kristo kuko watugiriye ineza. Mana izina ryawe nirihimbazwe, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Mana abakurikiye ubu buhamya, abumvishe ijambo ryawe, reka Uwiteka Imana Imana bafashwe kandi bahindurwe. Reka Uwiteka Imana nibandeba bakambona bamenye yuko uri Imana igira neza, uri Imana ukoresha ushaka gukoresha. Ngawe rero bana natwe, n'aba bakozi babubahereza umugisha banyakiriye. Mana ubahe umugisha twebwe twese, reka tugabanire umugisha ku birenge byawe. Urakoze kutugiriye neza, kandi urakoze kuragomeza kwabana natwe. Ni mu izina rya Yesu urakoze. Amen. Amen. Shalom, shalom.